Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo Inkingi basuhuje, turi kwa gatanu ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa gatanu muri 2022. Inkuru rero ivuzwe kuri iki gicamunsi nuko wa munyamakuru Natasha Polony wari wararezwe mu Bufaransa kubera ko ngo ashobora kuba yarahakanye, yaravuze amagambo afobya jenoside yakorewe mu Rwanda. Ubucamanza bwo mu Bufaransa bwamugize umwere, butesha agaciro ibirego byose bari bamureze. Mu kinyamakuru Le Figaro cyanditse iyo nkuru mu ikubitiro, kiravuga ngo la journaliste Natasha Polony leur accès d'une accusation de contestation du génocide au Rwanda. Ni nko kuvuga bati umunyamakuru Polony bamugize umwere ku kirego bari baramureze cyo kuvuga ko cyo gushyira mu majwi jenoside yabereye mu Rwanda. Icyo cyemezo cyafashwe n'urukiko rwo mu Bufaransa i Paris. Icyo kinyamakuru Le Figaro dusomamo ko Natasha Polony yari yarakurikiranywe n'amashyirahamwe yo mu Bufaransa menshi avuga ko Natasha Polony yafobeje jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994. Ngo n'ubwa mbere rero icyo kirego cyari kibaye. Icyo kinyamakuru kiravuga kiti icyemezo urukiko rwafashe ni ukuvuga ko cyohereje ubutumwa abanyamateka, abashakashatsi bwo kuvuga ko bashobora gukora kuri iriya nyito, kuri iriya ngingo yerekeranye na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, ndetse bakagira icyo bayivugaho batagombye kujyanwa mu bucamanza. Ibyo rero byavuzwe n'umuntu uhagarariye la directrice de la rédaction, kuvuga umudamu uhagarariye kiriya kinyamakuru Marianne. Twibutse ko Natasha Polony bari baramureze bakurikije itegeko ryo mu 2017 ryashyizweho mu Bufaransa ryerekeranye n'ubwisanzure bw'abanyamakuru. Iryo tegeko rero ngo rihana umuntu wese uhakana ndetse agafobya cyangwa se agashaka gutesha agaciro. Baravuga ngo le fait de nier, minorer ou banaliser de façon outrancière tous les génocides reconnus par la France et pas seulement celui des Juifs pendant la Seconde Guerre mondiale. Donc voilà ko umuntu uhakana akafobya ndetse agashaka kugira bitoya no gufobya cyangwa se banalize, ni nko gufata ibintu nyine uko bitari. Bakavuga bati ibyo byose bireba za jenoside zose zabaye ku isi, ntabwo ari y'Abayahudi gusa. Ni itegeko rero bagezeho bari harugari kugira ngo rifate za jenoside zose zabaye ku isi. Uriya Natasha Polony rero ngo afite imyaka 47, akaba ari ubwa mbere ngo yaragiye muri buriya bucamanza nyine bamurega kuba yarashyize mu majwi yo guhakana jenoside yabereye mu Rwanda. Ariya magambo rero bari barareze Natasha Polony yari yaravuze ngo ku itariki 18 z'ukwa gatatu mu 2018 kuri France Inter, Radio France Inter. Icyo gihe ngo yaravuze kuri jenoside yo mu Rwanda, ngo avuga ko abantu bagomba gucana ku maso, niko umuntu yavuga, ngo bakareba neza ibyabaye mu Rwanda ibyo ari byo, kuko ngo ntabwo bihwanye no kuvuga ngo bamwe bari beza ngo abandi bari babi. Yarakomeje aravuga ati uko tubibona, ati birababaje kubivuga, atari kukigaragara nuko hari ngo des salauds face à d'autres salauds. Ukuvuga ati hari ibinyamaswa birwana n'ibindi bihanyanswa, ati ntabwo rero hamwe hari abeza abandi ngo babe bari. Aravuga ati il n'y avait pas d'un côté les gentils et de l'autre les méchants. Ati hamwe ntabwo hari abeza ngo ahandi habe ababi cyangwa abagome, ati bose bari hahandi, ni bose bari ibihanyanswa. Ayo magambo rero yatumye nyine amashyirahamwe menshi, ayo mashyirahamwe rero yamuhagurukiye, harimo Ibuka yo mu Bufaransa nayo yatanze ikirego, hakabamo MURAP, ni Mouvement contre le racisme et l'amitié des peuples, ni ukuvuga umuryango urwanya ivanguramoko ukita no ku mibanire y'abantu. Harimo Communauté Rwandaise de France, abanyarwanda nyine batuye mu Bufaransa, nabo bari bifatanyije na Ibuka kugira ngo batanga icyo kirego. Urukiko rwo rwanzuye ruvuga ko Natasha Polony atigeze ahakana jenoside yakorewe abatutsi, ko ahubwo ayo magambo umuntu atagomba kuyakura mu byo Natasha Polony byose yasobanuraga, kuko iyo umuntu yafashe yonyine ko ari cyo kizana ikibazo. Ndetse ku itariki ya mbere n'iya gatatu Natasha Polony aburana,
urukiko ndetse na parike yari yavuze iti Natasha yego Natasha Polony amagambo yavuze ntabwo ari amagambo meza atari ko umuntu ntabwo umuntu yayitiranya no guhakana jenoside ati Natasha Polony avuga resalo ati yashakaga kuvuga abantu bose bayoboye ari abayoboraga guverinoma yari icyo gihe ari na FPR Inkotanyi ati kuko FPR Inkotanyi yakoze ibyaha by'inyoko muntu byo kwica abantu ati kandi FPR yarimo abantu benshi b'abatutsi bategekwa na Paul Kagame ati bakoze ngo aravuga ngo elle se référait aux dirigeants noirs à la population et aux crimes du Front patriotique rwandais majoritairement tutsi de Paul Kagame commis pendant et après le génocide. Aravuga ati yavugaga abantu bo muri FPR bakoze ibyaha bica abantu kandi iyo FPR ikaba yarimo abantu barimo benshi bari abatutsi bategekwa na Paul Kagame ati bakoze ibyaha mu ntambara babikora bakoze ibyaha mbere y'intambara bakora ibyaha mu ntambara na nyuma ya jenoside bakomeza kwica abantu. Ibyo rero nyine nibyo bitashimishije zira nkomo mashyi zose za FPR. Parike yo mu Faransa rero yari yakoze iperereza ivuga ko yo ibona Natasha Polony yaravuze amagambo adasobanutse ariko ko nta hakana rya jenoside ryari ririmo. Mu Gifaransa baravuga ngo le ministère public avait qualifié les propos de la chroniqueuse de mots maladroits. Una amagambo atari meza atanyerurutse ngo mais il n'y avait pas vu aucun négationnisme. Yari yarabonye ko nta guhakana kuri mu rwose. Natasha Polony rero yavuze ati nishimye cyane ati kuko iyo urubanza rwanzura nkuko abamureze bari babivuze aravuga ati nta munyamakuru numwe wari kuzongera kuvuga kuri kiriya kintu ati niyo mpamvu rwose numva nishimye urero ni Natasha Polony avuga ati icyo kirego bari bandeze cyari gikomeye kandi ari ikirego usanga gishaka gucisha umuntu umutwe ati niyo mpamvu nishimye. Mu Gifaransa aravuze ngo si le jugement n'était pas nako nibyo yavuze uyu munsi ngo si le jugement n'était pas allé dans son sens là aucun journaliste n'aurait plus abordé ce sujet, a estimé Natasha Polony, soi-disant soulagé d'avoir été blanchi de cette accusation grave et stigmatisante. Aravuga ati ibyo bintu bari bandeze n'ibintu bikomeye cyane ati ngize Imana ko babikuyeho. Ariko mbibutse ko leta y'u Rwanda ntabwo ari ubwa mbere itsindwa mu manza nka ziriya zo gukomeza guhata abantu ko bahakana jenoside. Ntabwo ari ubwa mbere kuko muribuka ko umunyamakuru Pierre Peyan nawe bigeze kumurega ikintu nk'icyo. Pierre Peyan rero bamureze mu 2005 bamurega ko yakoze ivanguramoko ndetse bakamurega no guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gihe bamuregaga igitabo cyanditse cyitwa Noir Fureur Blanc Menteur. Muri Noir Fureur Blanc Menteur yashyizemo ko ibintu byo mu Rwanda biri mu beshyi cyane ko mu muco w'u Rwanda ngo abantu bose babeshya. Icyo gihe rero yayishyizemo amagambo ya Antoine Nyetera avuga ati mu gitabo cya Nyetera tuwari umututsi w'ibwami ati tubonamo ko abanyarwanda batavuga ukuri bakunda kubeshya ati ni ukuvuga rero ko ni umuco w'ubuhake bakomeje gukurana mbese yashaka kwerekana ko ibintu bavuga byinshi mu Rwanda baba babeshya. Icyo gihe rero yagarutse kuri jenoside avuga ko harimo ibintu byabeshya bimwe bayitirira. Icyo gihe naho baramuzambije biratinda kuko icyo gitabo cye ndetse abantu benshi hari umunyamakuru umwanditsi n'umushakashatsi witwa Robert Forisson yaravuze ngo igitabo cya Pierre Peyan ngo ni nka Mein Kampf muribuka ko ari cyo gitabo cya Hitler yari yashyizemo uko azakora jenoside y'abayahudi. Rero Robert Forisson yaravuze ngo murebe ngo usimbuje ngo ahantu hari abayahudi ngo agenda ushyiraho tutsi ngo usanga igitabo cya Pierre Peyan neza ngo kimeze nka Mein Kampf. Urwo rubanza rero rwarakomeje noneho Pierre Peyan bamukuriraho ibihano ikirego bagitesha agaciro bajuriye rero bigera mu 2019 ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa 11 mu 2009 niho urukiko n'ubundi rwatesheje agaciro ikirego bari bareze Pierre Peyan. Icyo gihe rero Pierre Peyan yaburanirwaga n'umwunganizi w'amategeko witwa Florence Bourg. Hanyuma SOS Racisme yari yareze Pierre Peyan n'umuryango wo mu Faransa wari ufite avoka witwa Leif Forster.
Sharon Onana mu 2002 nawe yararezwe aregwa cyane cyane nawe guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gihe nawe yaramaze gusohora igitabo cyitwa Rwanda le secret du génocide rwandais, ni igitabo yandikanye na Deo Mushayidi. Icyo gitabo rero icyo gihe ni leta y'u Rwanda yari yamureze ivuga ko yahakanye jenoside. Icyo gitabo rero bari bareze Sharon Onana n'abagitangaje arizo les éditions inzu y'icapiro yitwa Dubois. Icyo kirego ariko abavoka ba Onana ngo barakize bageze aho baravuga bati babwira leta y'u Rwanda bati nyamara ibintu ntabwo muzabitsinda n'imwirorerere n'amafaranga yanyu mujye gupfusha ubusa, kuko icyo gihe avoka wabo ngo yitwaga bari bafite abavoka babiri, hari Maître Xavier Frécheux n'uwitwa Karine Doutrepont. Icyo gihe ngo bandikiye bagenzi babo bagomba kuburanira Onana, uwitwa Maître Eric Emmanuel Soha waburaniraga Onana na za edition Dubois. Barandika baravuga bati tumaze kubona dosiye tukareba n'igitabo tukagisoma tukareba ibirego uko bimeze mu ngingo zabyo zose, bati turabamenyesha ku kirego twebwe tugikuyeho. Amategeko rero ngo arabibemerera, nuko ikirego bagikuyeho. Baravuga bati ntabwo iki kirego tukigitsimbarayeho turakiretse. Murumva rero ko ntabwo ari ibintu byoroshye, kubera ko ndetse na hano mu Bubiligi yigeze kuba mu rubanza nk'urwo ngurwo, aho ambasaderi Bihozagara akiri hano muri ambasade Bruxelles mu Bubiligi. Muzi ko ambasaderi Bihozagara aguye i Burundi, Imana imwakire. Icyo gihe nawe yareze umunyamakuru witwaga Marie Roger Biro wandikaga ikinyamakuru cyitwa Afrique International, nawe amurega ngo ko ashaka guhakana jenoside. Ambasade y'u Rwanda mu Bubiligi itanga ikirego. Icyo gihe rero hari mu 2001 Jacques Bihozagara yari ambasaderi hano, noneho Roger Biro yandika article mu kinyamakuru cyitwa Africa International, aravuga ngo Rwanda Jacques Bihozagara le double visage d'un nouvel ambassadeur. Icyo gihe Roger Biro yaravuga ati Jacques Bihozagara, icyo gihe mwibuke ko ari ministre ushinzwe impunzi n'ibiza, aravuga ati Jacques Bihozagara niwe watanze amategeko bica abantu b'ikibeho, atabana abasaza bicumwa abantu benshi. Ibintu by'ikibeho murabizi, muzi ko mu nkambi za Kibeho bishemwe abantu barenga 10,000 babarashe, ku buryo hari mu kwezi kwa kane muri 1995 Bihozagara rero aravuga ati Roger Biro yanshebeje ati none ndagira ngo nawe tuburane. Icyo gihe rero mu Bubiligi hano ubucamanza bwabiteje agaciro, uvuga ko nta kintu na kimwe kirimo cyerekana ko Bihozagara yaba hari ikintu kibamukoreye, ndetse icyo gihe bamuca n'amahazabu y'amayero 338 y'urukiko. Icyo gihe muzi ko yavuye hano bakamugira ambasaderi mu Bufaransa. Mu rukiko nabyo baravuga bati Bihozagara ubu ngubu twamenye ko bagiye kumujyana mu Bufaransa. Ubufaransa ntabwo bugeze bumwanga kubera ibyo bintu Roger Biro yamwanditseho. Ati ni ukuvuga rero ko ibintu bamwanditseho ntaho bihuriye n'akazi ke nk'uko yabivugaga, ati ntabwo bamusebeje nk'uko ashaka kubivuga. Yamwanditse rero Sharon Onana nawe cyamuriho n'akabando, kuko muri uku kwezi kwa kane muri 2024, kuvuga mu kwezi gushize, barongeye baramurega nko tubisoma mu kinyamakuru cya Survie. Baravuga ngo l'écrivain et polémiste Sharon Onana a été mis en examen pour contestation de crimes contre l'humanité. Il est poursuivi par Survie, la Ligue des droits de l'homme, la Fédération internationale des droits de l'homme pour des propos niant le génocide perpétré contre les Tutsis dans son livre La vérité sur l'opération turquoise quand les archives parlent, paru en 2019. Baravuga ko umwanditsi n'umunyamakuru polémiste n'umunyamakuru udasanzwe ukunda impaka, ko bamureze kubera ko ahakana ibyaha byibasiye inyoko muntu. Akaba rero yarezwe n'imiryango itagira aho ibogamiye, ariwo Survie, umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, n'umuryango mpuzamahanga nawo uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Urwo rubanza rero ngubu rukaba ruhari. Ni ukuvuga ko Sharon Onana ubu ngubu bagomba kuba nk'uko bigenda mu Bufaransa, buriya babihaye uwo bita juge d'instruction, ugomba kwiga ikibazo
akareba niba koko ikirego gikwiye kuko babyita instruire à charge à décharge ni ukuvuga ko areba ibyo bamurega akareba no ku rundi ruhande niba koko icyo kibazo gifite ishingiro noneho agatanga raporo yatanga raporo rero akaba ariho batangira urubanza murumva ko Sharon ntabwo byoroshye baracyamuriho n'akabando twizere ko n'ubundi bazabitesha agaciro nk'uko byabaye muri ziriya manza zose twavuze iyi nkuru nyigarutse kugira ngo mbereke nyine ko izi manza leta y'u Rwanda ishoramo abantu ipfusha n'amafaranga y'igihugu gusa ubundi yagombye kubyihorera yego simvuga ko abantu bagomba guhakana jenoside yakorewe abatutsi ariko hari igihe ishaka kongeraho ibindi bintu by'agakabyo ibyo bintu by'agakabyo kandi mpora mvuga ko batagomba guhora bashaka ibintu by'agakabyo kuko ibintu byose iyo bikabirije biba bibi ngaho niyo nkuru nagira ngo tuvuge mu maguru mashya mwari kumwe na Musabyimana Gaspard umugoroba mwiza kuri mwese